hanze bimaze kuba kabiri muri kariya gace. iki kintu sinzi niba abandi bantu baragitekerejeho nk'uko nagitekerejeho. Naravuze ngo ese ababyeyi batinye kugendana abana babo mu modoka kuriya, ese umubyeyi nagendana n'umwana wazajya avuga ati nimparenga ntapfuye araba ari umugisha, kubera ko inshuro ebyiri utwana ducishwa mu idirishya tukarokoka ba nyina bagahasigara bakagenda. Hariya hari ikintu biba bivuze. Abasanga ahubwo nibasenge cyane banahasengere bazabitubwira. Bazakuraje zo kuvuga ngo yikuremo. Abo bantu nta bumuntu bafite. None zandinde kuyitera ngo mbwire uwo nayiteye ngo tuyikuremo. Niba hari ikintu abantu batazi, umwana araryoha. Ushobora kumubyara utabishakaga, ariko iyo amaze kuba mukuru nibwo uhita uvuga uti wa mwana we warakoze ndagushimiye. Iyo umwana atangiye no kugera kuri rwa rwego, ushobora kumubwira uti nzanira ikiyiko cyangwa nzanira igikombe nguhe. Ndakubwiye ngo uyu mubyeyi asigara yishimye akavuga ati umwana wanjye. Rero kuri uyu munsi nabwira umuntu utazi agaciro k'umwana ngo akari kera hari umunsi yabyicuza. Leta izatanga nabyumvishije, haba ku bagize abaguye muri iriya mpanuka, haba ku bagiye mu bitaro, na kariya kana buriya ubuyobozi buba bubizi. Ubuyobozi burabizi aho bawutuye, imfashanyo ntabwo zazabura. Ariko sinabura n'ubutabwira abantu baba badukurikiye, reka ngo nimutabare uriya muryango, nimureke twegerane dutabare abantu. Umuntu ubuze umuntu mu mpanuka ni nk'inkubi bimukubise, ni nk'ijuru riba rimugwiriye. Rero niba ijuru rikugwiriye, inshuti yanjye, Imana yonyine niyo yo kukurengera. Murya amaturo y'abantu mukavuga ngo muzabashyingira. Egora. Ngubu hari uwaza akarya amaturo yo kuguhanurira umugabo ngo bagushyingire. Ntihazagire umpanurira. Ntihazagire umpanurira, ntihazagire n'unsengera. Kareka. Nyine aha hantu muri gucumuza abakristo bagenzi banyu. Mwa abakozi b'Imana mwe murimo muracurumuza abakristo bagenzi banyu, noneho n'abitwa abapagani bakabona nta mbuto muri kwera. Mwamaze kwera isi. Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi. Bashimire uburyo mukunda kubana natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Nitwa Ezekiel Rukundo kuri Pastor Fanny Official. Kaze mama Minyoni. Murakoze cyane. Meze neza mama Minyoni. Meze neza nubwo umuyaga uri kuduhuha ariko ntacyo bitwaye. Pastor Claude ajya avuga ati uremewe. Uri kubona nemewe? Ndakubwiza ukuri. Aha. Urakoze n'ukuri. Umeze neza? Yego meze neza, ndashima Imana. Ndabona iturinze turi amahoro. Kwezi kwa kabiri urabona kumeze gute? Ukwezi kwa kabiri ko ari kwiza. Ubuzima bwawe by'umwihariko no ku muryango urabona bimeze neza cyane? Ukwezi kwa kabiri kumeze neza cyane. Ni ukwezi numva ufitemo umugisha ukomeye. Ariko ntabwo tugomba kwibagirwa ko ari ukwezi kudutwayemo abantu bagera muri 20 na kuri iriya mpanuka y'imodoka. Iriya mpanuka yo rwose mana, tetse umuntu utarabibonye, ariko byakoze ku mitima y'abantu. Impanuka ni ikintu cyiza gitunguranye nyine. Hari imitima myinshi babaye. Twahumuriza abantu baburiyemo ababo, ndetse n'abarwayi Imana iborohereze. Hanyuma Imana ikomeze imiryango y'abasigaye. Icyo nicyo twavuga. Birakomeye. Mu gitondo naganiriye n'umwe mu banyamuryango baburiyemo uriya mubyeyi wari ufite akahinja wanaza akana gacishije mu idirishya. Bamwe ngo yari yavuye i Rubavu mu gitondo, aje n'ubundi yari yaraye i Kigali Pluto. Yego. Aje mu bintu bijyanye no kugakurikirana kubera impamvu z'uburwayi kari gafite CHK. Atega imodoka nk'uko abandi bose batega basubiye. Abandi bose batega pe.
i Rubavu ngo batunguwe bamenye yuko impanuka yabaye babibwiwe hagati yo mu saa 11 saa 12 gutyo ngo nibwo bamenye yuko wa mubyeyi yatabarukiye muri ya mpanuka. Ni inkuru itarabaye nziza ku muryango, ariko uburyo numvaga bari kuvuga bavugaga ko ari n'ibintu bitaboroheye. Umubyeyi wari umaze igihe gito yashyingiwe we n'umutware we, barabanje no kunyura mu kigeragezo wenda cyo kubanza kubura urubyaro. Shana agahinda. Mu by'ukuri ku giti cyawe by'umwihariko iriya mpanuka yakwigishije iki? Ushobora kwirwa mu mubiri ariko ejo ntuwuraremo. Ibyo ni ibintu bishoboka. Iyi saha dushobora kuba turi kuvugana ariko mu minota mikeya sinongere kukumva. Harimo isomo rikomeye cyane. Buri muntu wese namubwira ngo najye agenda neza, kandi aho unyuze uhatambukana amahoro n'ituze. Njya nkunda kuvuga urukundo. Buriya uzatuma abantu bazasigara bagukumbuye, uzatume abantu basigara bavuga batari kuriya muntu byibuze n'ubwo agiye turahombye. Aho kugira ngo uzagende uri ruvumwa, kuko hari umuntu uva kuri iyi si akagenda ari ruvumwa, bakavuga bati ubwo se nawe yapfa. Buriya ntuzifuze ko abantu bavuga ngo nawe se byamugeraho. Impamvu abantu bavuga ngo nawe yapfa nuko hari abantu n'ubundi ubwo yari abangamiye, ariko iyo abantu bari kurira nka kuriya bakavuga ngo mana we ibi ni iki, ibi ni iki, ni iki, uyu muntu yari ingirakamaro ku muryango. Hari isomo byanyigishije bihita binyibutsa ko hariya nanone hari ikindi gihe byigeze kuhaba. Umubyeyi yajugunye umwana hanze. Bimaze kuba kabiri muri kariya gace. Iki kintu sinzi niba abandi bantu baragitekerejeho nk'uko nagitekerejeho. Naravuze ngo ese ababyeyi batinye kugendana abana babo mu modoka kuriya? Ese umubyeyi nagendana n'umwana wazajya avuga ati nimparenga ntapfuye araba ari umugisha? Kubera ko inshuro ebyiri utwana ducishwa mu idirishya tukarokoka, ba nyina bagahasigara bakagenda. Hariya hari ikintu biba bivuze. Abasanga ahubwo nibasenge cyane banahasengere bazabitubwira. Ni umubyeyi watabarutse ariko abantu bari kumupostinga cyane, yego, bamuherekerera za n'amakomenti cyangwa se amagambo meza aba ngo nubwo upfuye ariko uri intwari. Yego, kuba waragize igitekerezo cyo gufata umwana ukamucisha mu idirishya uko bati sinifuza gupfana n'umwana, sinzi uzamutoragura, sinzi uzagira ute. Doko uri kwibaza ariko icyo kintu uyu mubyeyi yabajyanye. Ntago nzi uzamutoragura, sinzi uzamurera, ariko azabaho. Nsiga imbuto imusozi. Ariko iyo bapfana bari kujya bavuga bati n'ubundi ntiyavutse byari kuzarangira gutyo. Ariko ni intwari cyane. Ni intwari n'umugabo wahaherereye yihangane kandi akomere, ariko yari yarashatse intwari kazi. Kuri aba bakobwa baterwa inda zitateganyijwe, yego, bagafata umwanzuro wo kuzikuramo cyangwa se banabyara abana. Rimwe na rimwe twagiye twumva impfu z'utwana, ugasanga umukobwa yabyaye umwana akamwica agata ahantu muri puberi. Hari Kimisagara byigeze kuba, nta nubwo ari kera, ni vuba aha ngaha rwose. Bo nta somo bashobora gukura kuri uriya mubyeyi nubwo atabarutse. Ibi ngibi iyo mbivuze mpita ntangira kuvuga ngo abantu nitwongere tugaruke no ku mucerega, tugaruke ku muco. Iyo uvuze ngo abakobwa babyara inda zitateganijwe, n'abadamu barahari birwa bakuramo amata. Bakamutera inda akavuga ati uyu mwana sinashaka kumubyara, ndashaka gukomeza kuba umujene. Inda akayikuramo. Memu n'abo bakobwa nta nubwo ndi burenge no ku bagabo baba bateye zanda barangiza akaba aribo batanga za kuraje zo kuvuga ngo yikuremo. Aba bantu nta bumuntu bafite. Nane zandinde kuyitera ngo mbwira uwo nayiteye ngo tuyikuremo. Niba hari ikintu abantu batazi, umwana araryoha. Ushobora kumubyara utabishakaga, ariko iyo amaze kuba mukuru nibwo uhita uvuga uti wa mwana we warakoze ndagushimiye. Iyo umwana atangiye no kugera kuri rwa rwego ushobora kumubwira uti nzanira ikiyiko,
cyangwa nzanira igikombe nguhe. Ndakubwiye ngo uyu mubyeyi asigara yishimye akavuga ati umwana wanjye. Rero kuri uyu munsi nabwira umuntu utazi agaciro k'umwana ngo akari kera hari umunsi yabyicuza. Hari abonzi akagira gutya agakora ikosa ryo gukuramo inda bikarangira nta n'undi mwana abyaye. Rero Imana idufashe kandi idutabare, ibabarire n'abantu bagira bene uwo mutima. Uyu ni umutima ugaragaza ko nta bumuntu dufite. Uyu ni umutima ugaragaza ko abantu tutagitekereza cyangwa ngo turebe kure. Kuko umwana ntabwo ubuzi ikintu azaba. Ntabwo ubuzi niba uyu mwana ejo cyangwa ejo bundi azaba umuyobozi w'igihugu ari uzaramira umuryango. Kuko uyu munsi twaje gusanga hari abana bucya mu gitondo baramiye umuryango. Rero navuga ngo umwana ni uw'agaciro. Umwana n'ejo hazaza. Umwana ni igihugu cyacu cy'ejo hazaza. Yego. Nuko abenshi badukurikiye muri iki kiganiro buri wese akuremo isomo cyane rwose. Gusa mu makuru numvise wenda nabwiye n'umunyamuryango nuko nabo amaso bayahanze ko leta hari icyo yabafasha kugira ngo uyu mubyeyi azaherekezwe mu mahoro, kuko ngo bari bari mu kigeragezo cy'uburwayi n'ubundi bw'uriya mwana. Rero nabyumvishije ko hari ubufasha leta izatanga. Nabyumvishije haba ku bagize abaguye muri iriya mpanuka, haba ku bagiye mu bitaro. Na kariya kana buriya ubuyobozi buba bubizi. Ubuyobozi burabizi aho batuye. Imfashanyo ntabwo zazabura. Ariko sinabura n'ubutabwira abantu baba badukurikiye reka ngo nimutabare uriya muryango. Nimureke twegerane dutabare abantu. Umuntu ubuze umuntu mu mpanuka ni nk'inkubi bimukubise, ni nk'ijuru riba rimugwiriye. Rero niba ijuru rikugwiriye inshuti yanjye, Imana yonyine niyo yo kukurengera. Ariko natwe abantu tukabafata mu mugongo tukabakomeza. Nababwira ngo nimukomere ababuze ababo. Duse nk'abakomeza aho ngaho, duse nk'abaharenga, twikomereze ku ntego yacu y'ikiganiro cy'uyu munsi. Ariko by'umwihariko nanjye mboneyeho kwihanganisha ababuriye ababo muri iriya mpanuka, abarembeye kwa muganga, situwasiyo yose buri muntu wese wari uri muri iriya modoka yisanzemo cyangwa umunyamuryango we yisanzemo. Ihangana, pole sana. Iyo turi mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara, niko Bibiliya ivuga. Kandi hapfa uwavutse. Yego. Yavutse, hapfa umuntu wabayeho, hapfa umuntu wonse ibere ry'umudamu. Kuko Theo yararirimbye avuga ngo wabyawe n'umugore arama igihe gito. Yego, ko nukuri. Mama Mignone abenshi bari bagize ubwoba bwo gutega imodoka, by'umwihariko bisi zerekeza Musanze. Umuntu abafite ubwoba ni bwinshi. Ngo nawe ngo ubu ngubu gupfa gufata urugendo bitarabanza kwibagira ngo n'umuntu utarakora accident y'imodoka ntago bitekereza. Ariko iyo wakoze accident ushobora kumara umwaka warahabutse kugendera mu modoka. Iyo wakoze accident wigeze yikoraho shabyihorere ugasiga ukibona uri se yahashika. Ibindi utazi uko byagenze. Byigeze bikubaho ubona urokotse impanuka cyane rwose. Impanuka ndokotse ni amaboko y'Imana. Uhita uvuga uti Mana Mana, ahubwo reka nongere nshima Imana. Mana warakoze. Amen. Nukuri kururi yuza kuyigwamo. Imana yarakoze. Uzi ko hari umwe mu bantu twari turi kumwe muri iyo modoka. Bari kumubagira mu cyumba cyari kiri hirya aho narindi. Yatatse kuva saa 5 kugera saa 10. Kubera ko umuntu wakoze accident burya ntibamutera n'ikinya. Naravuze ati wa Mana ugira neza bugacya bukira. Wamaze igihe kingana wumva ubwoba ku mutima bw'isukuru utihagaze. Iyo nabaga ngiye mu kazi kuva hariya Sonatube kugera mu mujyi nategaga nk'inshuro 3 cyangwa 4. Nashaka kwinjira mu modoka Sonatube ikangeza Rwandex nkavamo nkahita mbona iri kwiruka cyane nkabona ibintu birancitse birayobye.
Rwandex nkategera indi modoka ikanjyana ikangeza nk'Igikondo cyangwa ikangeza mu Kanogo, nagera mu Kanogo nkavamo nkavuga ati shofe ndahagarara ngasigara, ngatega indi ikanjyana yangeza peyaje nkavamo, nkava peyaje nkazamuka nkagera City Plaza n'amaguru, kubera nari narahabutse namaze nk'amezi nk'atandatu kugenda mu modoka ari ikibazo. Cyakora imodoka ya privé itari integano nyine iyo nayinjiragamo ubwo twaga dufite ukuntu turi bugende tudiringa, yamubwiye ntitwara gake ariko igenda gake dore kuyobora shoferi ntitwara gake ariko dore ukuntu ibintu biba bimeze, nkavuga ati ariko bite kudafata feri. Ubwo itabaye igihe cyanjye cyo kugira ngo nirinde kujya ntega imodoka inshuro nyinshi. Kugira ngo bikuvemo byagutwaye igihe kingana iki? Byantwaye hafi nk'umwaka, ariko nyine ni ukuvuga ngo na profitaga imodoka iri private akaba ariyo ngendamo, ariko gutega bana we nk'ubu wenda muri iyi minsi iyi manuka yabayemo ubu hagize urugendo rugutungura rugira Rubavu, nago natega nahita nitabaza inshuti n'abavandimwe ahubwo ati mwakabyara mwe mwampaye ka essence nkagenda, cyangwa mwakuyaranje mukashaka ukuntu umuntu egera iri private nkabageraho. Ariko niri privé nayo yagutwara yaguhitana, ariko uhita wumva wenda umuntu muri kumwe muri kuvugana kanamubwira uti dore hano bimeze gutya, itandukanye n'iyi modoka itwara abantu 70 ingahe. Kuko ntago shoferi yumva abantu benshi, ariko imodoka urimo muri 2 muri 3 muri 4 burya murabiganira. Ariko abantu benshi bakomantinze aravuga ati izi mpanuka zaya mamodoka atwara abantu benshi hafi ibintu byabyo byumvikana ntabwo bisobanura. Uzi ukuntu hari umuntu w'inshuti yanjye utajya upfa gutega ritiko, kubera hari igihe ritiko yakoze impanuka inshuro imwe inshuro ebyiri, kuva uwo munsi mu mutwe we hahise havamo kuba yategame n'iriya modoka. Ariko nyine ni ubuzima tuzajya tubukora bizajya byemera. Pole sana, sinarinzi ko nawe warokotse impanuka. Narayirokotse we, narayirokotse. Hashimwe Yesu wakurokoye, uyu munsi tukaba turi kumwe. Ari icyo gihe ngenda ntitwari kumenya. Ntabwo twari kumenya. Disi ntabwo wari kuzamenya. N'ibitekerezo ntanga nta muntu wari buzabimenya. Reka dara. Ariko ongera uyizamura icyubahiro wewe, siko nanjye bineye kuyizamura icyubahiro. Wabyumvishije ariko ni ukuri Imana iyo kabyara iturinde impanuka n'igisa nayo, iturinde n'ibimenyetso byazo. Abenshi ko bakunda kwanga impanuka biba ari ibitambo. Ese ibitambo gute? Buriya rero cyane atamba se bijya hehe bijya kwande? Bijya kwande aho icya Kristo cyagiye. Agatamba abantu. Yego. None se Imana yo ntiyatambye Yesu? Yesu se ntiyari umuntu se umwana wayo? Yari umwana wayo. Yego, why not umuntu we atatambye ibitambo? Nta bujya wumva ngo bagiye ikuzimu ngo bakure ibitambo ikuzimu ngo batambe ibitambo. Hako uretse wenda ko iyo utarabigeramo cyangwa se utaraganira n'ababikora ntago wamenya ibyo ari byo. Ikuzimu banyuraye bajyayo. Nanjye uhambajije nge ikuzimu mpizera mu buryo bw'imyuka nkuko no mu ijuru mpizera mu buryo bw'umwuka. Hanyuma bajyayo banyuraye. Babwo banyura mu myuka. Bakajya gushaka yikize ngo ubutunzi. Nese iyo bagezeyo baza bikoreye. Iyo bagezeyo babahereza mu ntoki bakazana. Ubundi bimeze bite? Hagati aho biba bimeze bite? Ahubwo ubyumva gute? Iyo ubonye impanuka nka ziriya zitwara ubuzima bw'abantu 100. Niyo mpamvu ngewe nyine sintekereza ko ari ibyo bitambo, ntago mbitekereza. Nta na rimwe ndabitekereza, ahubwo nge nyine nzi ko impanuka zibaho. Nta bindi. Reka turenga aho ngaho twikomereze. Ndi kubona hagati y'uwitwa Bosco Impaya ndetse n'umubyeyi w'inshuti yawe kandi nanone Pastor Mutesi hatse umuriro hakongotse. Habaye iki se kandi? Bamwe bari mu marira y'ababo twaburiye mu mpanuka, abandi nabo bari kuvuga ati nk'umunyarwanda muzima ukwiriye
kwifata ukavuga ngo umubyeyi nkanjye yakuwemo matirisi, ariko nareba nkabona ikiganiro uburyo Bosco Impa yagisesenguye, nkabona buriya ururimi rujya rutwoshya, sinzi ababyeyi noneho aho mugeze muragenda rwose bigaragara ko ikuzo turi kugenda turita n'umuco nyarwanda. Ibi bintu wabyakiriye gute mama Mignone? uretse ko icyo kiganiro ntacyo nakurikiye, kanze mbanze ngishyiremo. Birimo ingaruka ku rwego Satani yaguhumye amaso ngo utareba izo ngaruka. Suri kumva Bosco, wibuka ko turi abanyarwanda. Iyo ufata umunyarwanda mugenzi wawe ukamukuramo matirisi, ukicara ukabwira isi ko Mutesi bamuvanyemo matirisi, gushaka dogiteri shaka akankuramo matirisi, wowe ubwawe ubyisabira. Ukongera uti Mutesi yasabye ibihumbi 50 70 biki, ubizi neza kubeshya. Ejo barambwira ko harimo nka 40 by'idolari kandi irimbi ryarari barigeze nko mu 50, ariko Imana irabikora. Ndasaba abantu Bosco akakaba akazi, ariko niba kajemo ubugome n'isesereza no kwibasira no guhimba ibinyoma, n'ukuri bitagombeye ko mvuga n'Imana, n'ukuri uzabigiramo ingaruka mbi. Hari igihe uzicara uvuge ngo Pastor Mutesi ibi yarabimbwiye. Reka dusoreza. Wabyumvise bimwe mu busesenguzi bwakozwe n'uyu Bosco Impa cyangwa mu busesenguzi bw'abantu bakunda gukora hano ku mbuga nkoranyambaga, bushingirwa ku by'umuntu aba yivugiye we bwite. Ashobora kubivuga abantu bakabyumva nabi, cye bakabisesengura baganisha ku ngingo y'uko babyumva, y'uburyo babona iki uyu muntu yashatse kuvuga. yego Uyu mubyeyi si we wivugiye yuko yagiye gushaka muganga ngo amukuremo iyi matirisi? hanyuma se yigeze asoza avuga ko muganga yayimukuyemo? Hari aho asoza bivuga ko bayimukuyemo? None si ushoje utavuga ko bayigukuyemo ariko wagiye gushaka muganga, ahubwo uvuga ati muganga yangiriye inama ampagarika gukuramo iyo matirisi cyangwa angaragariza ingaruka nshobora kuba nagira, nuko birangira ntayikuyemo. Uyu munsi urumva ndamvuga ngo iyo umuntu ababaye, ashobora gukora ibishoboka byose. Umuntu yigeze kuvunika, avunikira, uri kubona twa tuntu tuba turi ku muhanda hejuru ya rigore, brodire, hejuru ya rigore, kwa kundi basasaho utuntu turiya tumeze nk'amapave. Yego, umuntu ahatambutse ashyiramo ikirenge kirikuba, bloke sima, kirikuba nticyavamo, kugira ngo bakivanemo biranga, kugira ngo bakizamure biranga. Uyu muntu yari afite ububabare bwo ku rwego rwo hejuru, arangije kubera ububabare yari afite atari bubasha guhaguruka aho ngaho, atari bubasha kugenda, ku buryo abantu bagombye kuza guteruraho kiriya kibroke sima, baje haciye n'umwanya. Ububabare yari afite, yaravuga ati nimutema akaguru mugasigaranemo ariko ngewe ngende. Wabyumvishije? Akubiyemo ikirenge, ariko ububabare afite aragira ati nimuteme kano kaguru mugakureho, muteme mu ivi kisigareyo ngewe mbasha kugenda. Ariko ububabare yari afite, kwihanganira ko bakuramo cya kirenge bakagikanda ndetse bakacyambikamo n'isima, byasabye yuko batema akaguru kugira ngo areke gukomeza kumva ubwo bubabare. Aha rero nahagereranye n'igihe Mutesi yari arimo icyo gihe. Ububabare yari afite bwashoboraga gutuma asaba umuganga ati nkuramo matirisi, ariko bagasanga atari byo, kuko muri kiriya kiganiro njye naragikurikiranye mpaka ku musozo. Ariko uvuga ngo ntuzahorana umubabaro, ndakizi nkizi kera igihe yagikoreye, ntago bayimukuyemo, ahubwo kukiwumva iryo jambo rimwe yavugiyemo ati nasabye ko banca ukuguru. Reka tujyane kuri uyu mubyeyi wari uvunikiye muri iriya bordire. Nasabye ko numvaga bafata umuhoro bagatema ukuguru kugasigara aho ngaho ngewe nkigendera. Ariko uyu munsi ukuguru aracyagufite,
kuko bateruyeho isima, bateruyeho cya kiboroke sima, ukuguru barakujyana baragukanda bamwambika na cya gisima nyine baramukotera kugeza ubwo akaguru ke gakiriye. Kubera iki tuza twemeza yuko uyu muntu yaciwe akaguru ngo nuko yabyisabiye? Kuki twaza twemeza ko Mutesi yakuweho matirisi kubera ko yari abisabye? Ububabare Mutesi yari afite uwo munsi yashoboraga kubisaba, ariko ntibyakozwe. Hanyuma se umuntu reka twemere yuko itakuwemo, we kuza kubivugira ku mbuga nkoranyambaga, wibuke ko wari yagombaga kwirengagiza yuko hari abantu bazabibona mu yindi sura. Ega ikibazo dufite kugeza kuri iyi saha, kuki inshuro nyinshi dufata icyo umuntu yavuze buri gihe tukakigira ikibi, ndetse tukumva tugomba kucyuririraho. Ubu ngubu mu biganiro nkora hariho igihe umuntu afata agace akagakata, kakaganira akaba ariko agenderaho. Ndabyibuka hari ikiganiro nakoze ku Gasaro TV, igihe bari abana b'abakobwa bari babafashe babatwaye. Noneho ndangije ndavuga ngo ababyeyi nimuze twicare turire, ngo bababyeyi turababaye. Bakasa ako kantu konyine, bati mama wayishanga karasirikira, gashobora kuba kamaze kurebwa n'ibintu birenze n'abantu barenze miliyoni. Abantu benshi bazi ko ngo ndi mama wishanga. Nshobora no kujya no mu modoka abantu bareba bati mama wishanga turicaranye. Kubera iki ijambo rimwe bateruye mu kiganiro cyose rivuga ngo ababyeyi turababaye, nahise mpinduka mama wishanga uwo munsi. Aha, eka nkoreshe mama wishanga bakoresheje uwo munsi. Uyu munsi rero gufata ikiganiro Mutesi yakoze ugakuramo akantu kamwe, yego, akaba ari kuza kwanariza akantu gadafite n'umunota. Ntekereza ko ako kantu nkurikije uko kumvishije nta n'umunota gafite, ibikurikiyeho ntago byumvikana. Kuki ariko konyine yateruyemo? Kuki atateruye byibuze nk'akantu k'iminota 5? Ahubwo ngo ariko yanarize kantu k'iminota 5. Kuki uyu Pastor Mutesi atari kwicazwa no gusobanurira Bosco Empire icyo yavugaga muri icyo kiganiro, nganamubwire ati ikiganiro numvise wakoze, numvise wavuze yuko nakuwe mu matirisi, ariko muntu w'Imana ntago bayikuwemo, ahubwo nari ndi kuvuga ikigeragezo nari nagezemo nkumva ko yakurwamo, ariko nigeze kurwa. Ariko amusobanurira kubera izihe mpamvu, kandi nawe ikiganiro cyose yacyumvishije agateruramo akantu gato gafite amasegonda makeya. Hari n'igihe umuntu nk'ubu ngubu nk'ibi ntabwo wumvise se nkikumvisha cyose. Yego, wafashe nyine ka gace, yego, nawe yateruyemo. Yego, kuki ariko konyine yahisemo gutoramo? Nuko ariko ashaka gusesengura. Kuki se ariko konyine ashaka gusesengura kandi gakurikiwe n'ibindi? Rero uyu Mutesi nk'umuntu wari warakoze ikiganiro kirekire, kandi azi neza yuko uyu muntu yacyumvishije akajya gushotoramo akantu gato akaba ariko akuramo, kuza gutanga ibisobanuro birakomeye. Kandi ikindi rwose reka twongere tunabisubiremo, uyu mubyeyi yatewe inkota nyinshi cyane z'amagambo mugenda mumubwira. Aya magambo mumuvugaho atuma babara. Ibaze ariko guterwa inkota ari babanje kuyitera, ntago aba yayiteye inshuti yanjye. Ese kiriya kiganiro niho acyumvishije ntukizi, yambaye agashati k'umutuku ngire ngo ateze umukara n'umutuku mu mutwe. Ni ikiganiro kirimo amagambo akomeye, yari ateye na emotion bitewe n'uburwayi yari arimo. Yari ababaye ku rwego rwo hejuru. Icyo genda gibo ububabare wagira nk'umubyeyi nkawe, waza hano ukaza kuri kamera ukavuga ati ngewe narwaye buno burwayi, nsaba muganga kunteruramo matirisi, we ku bwawe ntago yaje kuri kamera, baramusuye. Wari umusuye yari ari kumuganiriza, kandi yamuganirije ari mu bubabare. Wumve n'ubwo buryo ki avuga. Urumva atari Mutesi wavugaga abwiriza, urumva atari Mutesi wavugaga atanga ubuhamya, ahubwo yari ari kubwira umuntu amuganirira, amubwira ubuzima yari arimo, ibyamubayeho. Yarangiza akavuga ati ujye wicara uvuga ko utazahorana n'umubabaro. Muri icyo kiganiro nzi ko hari ibintu avuga nk'ibyo ngiye. Rero guterura aka kamwe, ko ngako se ubwo umuntu atagatoreye ngakabyaza umusaruro, muterura
mukagahonderaho umuntu icyumweru kigashira ntabwo nari nzi ko muri bunakambazeho mugafata akantu kamwe mukagahonderaho umuntu mukamuhondagura ariko buriya Ezekiel reka nkubaze urimo urambaza koko buriya mufashe umuntu mukamuhondagura kuriya iyo wicaye ukabitekereza nawe iyo uryamye wumva uri gusinzira neza nubwo uri wacuruje ariko mama minyo utaricara kuri kamera ngo uvuge ikiganiro kiganisha mu izina rya mama Ishanga hari akantu kawe bari bakase ngo bakazengurutse mvuga ngo ababyeyi turababaye se bari bigeze bagakata ngo bakazengurutse ugiye utuntu twari twarasirikiye hari n'utuntu twiza twasirikiye twanye nyine impamvu bagakase ni iyi nuko bashakaga gucuruza yes kandi bakabifata muri kontreta yuko ari wowe mama Ishanga ariko nyamara atari wowe icyambere message wari utanze yagejejwe ku bantu benshi utakikaga ko bari buyumve ababyeyi turababaye yego yagombaga kugera kure n'abagusesengura bari babonye uburyo bwo kugusesengura why not Pastor Mutesi aza kuri kamera yavuga ibituma abantu bamusesengura ahubwo wakabibona yuko abantu bamujomba inkota kuki adashobora gutekereza ko ari we wa mbere wabanje kuyijomba dufata urugero mu gihe cy'urupfu rwa Rusagara nabyo nabibonyemo ko biri mu bintu arega Bosco Impaya yaje kuri kamera vuga uburyo yapfushije umugabo anavuga ko gushyingura uyu mugabo sibyo nta buryo buhari biri buze guhagara hagati y'amadolari 50,000 cyangwa se 40,000 uyu muntu upfuye nta yindi sano bapfana usibye kuba bari bafitanye urukundo narwo rutazwi na sosiyete batangiye kumusesegura ati hano urashaka kwibisha umuntu wapfuye wifashishije umuntu wapfuye wiba abantu bamwe bamwita ibintu byinshi bigiye bitandukanye ataba abantu ni babi mu by'ukuri ntabwo inkoni nyinshi apfushwa ari wowe waziciriye uzi gupfusha fiance uzi gupfusha umugabo uriya mugabo se yari yaramukoye shabyihorere wamupfushije ari fiance wawe byagutera igikomere ubuse umwaka nturanashira amupfushije ahise yishyingirirwa ako mwagiye twagiye tubwizanya ukuri mama Minyo uyu muntu ko kuba aba yakubabaje ububabare yagize ni ubuzi kuko niba hari ikintu kiryana ni ugupfusha umupatina icyo rwose kiraryana ariko uyu muntu kiraryana ku rwego rwo hejuru mama Minyo ariko nkurikije ubuzima Mutesi yabayemo ntago Mutesi ari wo guheranwa n'agahinda ntago yakomeza gukundana n'utakiriho cyo nacyo mukyemererega none se Rusagara ntakiriho akomeza akundane nawe se atakiriho akeneye gukundana n'undi muntu uriho uhagaze umubwira ijambo nawe akamusubiza ku buryo utagomba kubanza gufata igihe cyo gukira igikomere uriya muntu ashobora kuzamufasha gukira ibyo bikomere ashobora kuba yaramwemereye kuri urugendo bagiye kugendanamo azamukiza ibyo bikomere wowe waritegereje ikiganiro aherutse gukora avuga ku mugore witwa Kirere n'uburyo yari agiye kumutwarira nyakwigendera niba kiriya kiganiro warakibonye ubona Pastor Mutesi urupfu rwa nyakwigendera rwari bwamuvemo ku buryo ahita afata umwanzuro wo kubakana n'undi mugabo mu gihe akiri kumuburana ntago ruramuvamo none ntago ruramuvamo ariko muri uru rugendo turimo tugira ba Mose badutwaza umusaraba tugira ba Simoni badutwaza umusaraba ibaze ariko umuntu ugiye kubaka akavuga ati nta muntu uzansimburira Rusagara erega buri iwawe guhoraho uwawe guhoraho naho yaba atakiriho yego ariko namwe nk'ababyeyi mugira uruhare rwo kumugira inama iyihe niba inkona kubitwa ari izishingiye kuri social media z'ibyo yivugiye mugira inama mubwiye ati mubyeyi rero urabona ukubitwa n'ibyo wavuze ihangane uhagarike ibiganiro yego byo muri social media rero reka nkubwire Ezekiel
buriya waheze kera umuntu uzakubwira ati hagarika ibiganiro byo kuri social media mbabarire wenda hari akantu gato ngiye kuvuga yego kandi ukambabarireho Ezekiel uzi ko wapfushije umwana uwo munsi ukarara ukoze ikiganiro cyane uwaza uzi ukuntu wantunguye buriya nyine warantunguye ku buryo bukomeye yego bukomeye kuko numvaga wakagombye kuba uryamye iruhande rw'umudamu arewe Ezekiel nakubeshye uwo munsi nyirizina namanje kugusaba imbabazi oya humura ngewe ibyo gupfusha byo mbifata ko ari ubuzima duhorana nabwo rero nkanjye numvaga Ezekiel yakagombye kuba ari mu buriri nkumva gufata mikoro biri bunakugore nkurikije ibyago wagiye uhura nabyo rimwe kabiri gatatu bikidumburamo nshuti yanjye numvaga watentebutse ku rwego rwo hejuru reka njye sinatentebuzwa n'urupfu gute se rero mbona ufashe mikoro yego ndavuga ati ibi bintu birakaze none si ibyo navugiye ariyo impamvu mpereye aho ngaho utarihuta gato ibyo navugiyemo hariya biramutse bigarutse uyu munsi bikaba biri gutuma nkubitwa inkoni narenganya uri kuncira imihini yo kunkubita cyangwa ninjye waba warazikubise mbere ahangaha icyo nashakaga kugusubiza nashaka kukwereka ko no mu byago nawe wagumye kuri social media kuba Mutesi rero ntamugira inama yo kuva kuri social media nuko azi impamvu yayijeho azi n'icyo ayikuraho gusa ikibazo gihari ni ukuntu nyine aterwa amabuye ariko aho atererwa amabuye kumubwira ngo have utarahamuzanye waba ushaka iki ni kimwe nuko nawe uwo munsi naho yari kuba ari madamu wawe akakubwira ati buretse gukora ikiganiro ntiwari kumwemerera reba nk'ejo bundi ari kwikorera ikiganiro tugiye kubona tubona yizaniyemo imbwa iriya mbwa yese ko imukunda ayinjira mu gipangu igahita imutangira imbere ariko se ni ibiganiro bingahe kuva Pastor Mutesi yakagera kuri social media ni ibiganiro bingahe wabonye birimo imbwa ye ariko disi oya urumva ubundi style zigomba no guhinduka hari abavuze muri comment atera yashakaga kugaragaza yuko Fredy nuko yaba ari kose azamukunda oya aho ngaho naje abandi muri comment yagiraga agaragaza yuko abamuvuga bose ari imbwa shamana simbizi impamvu dutekerereza abantu izo ngo nari gukubitwa si wowe wazikururiye hari uwamubwiye ngo zana imbwa oya ibyo ni ukumutekerereza banayishyira kuri thumbnail waraze ngo ni ukumutekerereza njyewe mba numva ari ukumutekerereza gute se kandi mba numva agiye nta gahunda afite yo kuzatekerereza umuntu ariko minyoni urasetse umuntu azanye imbwa kuri thumbnail ayizanye mu kiganiro azanye thumbnail hari ibintu bishimisha umuntu yego nanjye reka mubwire ari njyewe ubu ejo hari n'umuntu uzakora ikiganiro akikiye agapusi muhite mutangira kumwanariza mutuye ikikiye ipusi barashaka kuvuga ko abana yabyaye ari amapusi hashobora kuba harimo n'imigenzo gute we kutarazana imbwa nuko ntayo mfite kandi ngenda nayitinya ariko umunsi nagize ku rwego nyitinyuka nkanayitunga ariko wabonye kiriya kivuga ni ikizungu ni cyiza nawe ujya ubona ukuntu abantu bagendana n'ibibwa hariya mu nzira uzi akantu nkunzemo ni uko uvuze ati kiriya kibwa ni ikibwa cyiza ni ikizungu ntacyo kibaye ujya ureba abantu bagendana ibibwa hariya mu muhanda uba ubona uzi ko hari igihe mpagarara agiye nkabitegereza ukuntu bari kugendana n'ikibwa agikuruye kirukanka ubona ari ibintu byiza nyine sinabirengeye nabonye ni ukuri ko Imana nabonaga ari ibintu byiza navuze ati Mutesi uri umusirimu uzana imbwa mu kiganiro cyane ukuri ko Imana ni umusirimu ubireba kiriya kibwa kiri kujya gutya kizunguza umurizo wabonaga atari cyiza ni ukuri ko Imana biriya ni ubusirimu hari abazaza babivuga ukundi kandi babivuga ukundi rero twebwe reka turengaho tudakoma urusyo cyangwa tugakora hasi tukibutsa abantu gutora amabuye noneho bakamutera koko ariko uyu mubyeyi wowe iyo witegereje ubona nta nama akeneye
inama ya mbere turamanza tuyigira abantu bose birirwa bamutesha umutwe Bazi- cyane ukuri kw'Imana uzi ko buriya njye nemera ko umuntu umutesha umutwe wese niwe uba wamuhaye ibituma amutesha umutwe. Ikindi cya kabiri ni umuntu ufite ubukwe kuri 30 z'ukwezi kwa gatatu mu ndangagaciro ya Kinyarwanda, umwari muzima, umukobwa uri kwitegura umukwe yagakwiriye kuba ari kwifata uko ari kwifata, ari guterana amagambo n'abantu bo kuri social media akavuga ati noneho ntimuzamvuga ngo nceceke naje. Yagakwiriye kuba arimo arasimbukana n'abantu muri kwe mu buryo tubyumva muri RIB. erega uyu munsi reka mbabwire sibyo njye nibyo njya nicara nkanavuga mwese simwiyita abakozi b'Imana. Njye ntabwo hari abantu niyita biyita abakozi umwana b'Imana. w'Imana, njye siniyita. Wowe ntabwo uri umukozi w'Imana. Njye sindi umukozi w'Imana. Ariko hari abiyita umwana abakozi wayo. b'Imana, hari abiyita abahanuzi. Shamana. Reka nkubwire. Abiyita abakozi b'Imana n'abiyita abahanuzi. Uzi ko hari baraza kuntuka. Naye ngiye kuvuga ikintu cyari gutuma bantuka cyane. Urana ushaka kivuge. Naye ngiye kuvuga ngo barutwa n'abapagani. Kandi reka mbivuge. Uranabivuze. Nabivuze barutwa n'abapagani. Shabuzi umupagani ujya hariya abiyita abakozi b'Imana, ikintu cya mbere na mbere muzamukiraho ngo nitunywa inzoga, ngo nabonye ngo pastor runaka ngo ari kunywa inzoga. Uzi ko hari umunywi w'inzoga uzajya no mu ijuru akaribatangamo? Ute azaribatangamo? Shahara abapagani b'abana beza bifitiye amahoro yabo, urugero bafite urukundo, bafite umunezero, utajya hariya ngo atuke umuntu, utajya hariya ngo ateshe umuntu umutwe, utajya hariya ngo atume umutima w'umuntu ubyimba, ukabona rwose ni imfura z'u Rwanda zigendera. Yagera hariya ku kabara akavuga ati nimumereze kapeti gatoya, akakanywa akikomereza urugendo rwe, ukabona rwose ni imfura y'u Rwanda. Kandi baravuga ngo n'inzoga ngo inywebwa n'imfura ngo uri kubyumva? Ariko mwebwe mwiyita abakozi b'Imana ngo munywa za ji na za fanta. Noneho bari hano kuri social media. Kimwe cyo mbashinja, nta rukundo mugira, nta n'ubumuntu mugira. Iyo muza kuba abantu bagira ubumuntu n'urukundo, mwana kicaye mugakundana namwe hagati yanyu. Ese kugira ubumuntu ni ugushyigikira amafuti, ugashyigikira umuntu uzanye imbwa mu kiganiro? Kugira ubumuntu ni ugushyigikira ko umuntu waje kuri social media akivugira ko matirisi yasabye ko bayikuramo akaba ari gushyamirana n'ababikomatinzeho? Ahubwo wamubwira ukuri kuko ati mwene data ibi bintu niwe wabyivugiye, ahubwo bishakira ubundi bugororangingo. Abakozi b'Imana rero umuntu udakomeye gusimbukana n'umuntu muri RIB. Ubu yagakwiriye kuba ari gusimbukana na Bosco Impa yasaba RIB ngo nimurengerega abantu bamuvuze ibya matirisi ari we wayivuze. Yakagombye kuba ari gusimbukana ngo ntabwo ngo yasabiye ku rupfu rwa Rusagara kandi bibyumvikana. N'abahanuzi murya amaturo y'abantu mukavuga ngo muzabashyingira. Yegora. Ubundi ngubu hari uwaza akarya amaturo yo kuguhanurira umugabo ngo bagushyingire. Ntihazagire umpanurira. Ntihazagire umpanurira, ntihazagire n'unsengera. Kareka. Nyine aha hantu muri gucumuza abakristo bagenzi banyu. Mwe abakozi b'Imana mwe murimo muracurumuza abakristo bagenzi banyu, noneho nabitwa abapagani bakabona nta mbuto muri kwera. Mwamaze kwera isenda. Cyo nicyo kibazo dufite. Nukuri ubu nshobora kwicara nkavuga ati ahantu runaka ari bubwirize sindi bwinjireyo. Kubera iki yera urusenda imbere y'imbaga nyamwinshi, imbere y'isi. Duhe nk'urugero rwabo bitwa kari abakozi b'Imana. Mwera insenda se? Bene insenda ku buryo winjiye mu rusengero ugasanga arimo, ukaba wahita uzingwa amabingo ukigendera. Nta zina ndi buvuge, ntaryo. Uracyafite kakoba ko gutinyatinya ngo ntitera. Oya, rega kuvuga ukuri. Oya nta zina ry'umuntu ndi buvuge kubera ko deja bashobora kuba barenze na 15, ntago natondeka abantu 15 ngo nzabashobore. Ariko haba harimo kiyongozi. Umbwiye ngo nimvuge kiyongozi ngo mvuge n'uwanyuma, nabyo sindi bubikore kuko abo hagati naba mbasizemo. Vuga perezida wabo. Oya ntago ndi bumuvuge.
hari icyo bitwaye. mwamaze kuba benshi muri guca abantu intege zo gusenga. Ariko uzi ko umuntu wakurikiye social media zanyu ashobora kuvuga ati ubundi buriya kujya mu rusengero n'ibyiki, ngahita nshimira n'umuntu wafashe icyemezo cyo gufunga insengero, kuko niba mwarabaga mufite imitima itari mu rukundo mukajya kubwiriza abantu, ubundi mwababwirizaga iki? hangiye ntyora ubundi bababwirizaga iki? Murakubwira ati narabwirizaga kandi inyuma hariya hari abantu ncumbikiyeyo. Gusa ubwo ngubwo koko intama nyinshi ntago ziguye. Intama nyinshi ntizirambara. Reka nkubaze. Wowe mama pasiteri muhanuzi kazi twemera, urugo rwa mbere rurakunaniye, uracyakomeje uri mu rusengero, urigisha abantu ko hari andi mahirwe ya kangahe? Ya kabiri. Urugo rwa kabiri rurushatse ruranze, uracyabwira abantu ko hari amahirwe ya kangahe? Ya gatatu. Urinze ugeza muri enye ugishaka. Ubwo bundi woweho mama Mignone yagakwiriye kugera mu rusengero asanga uri kubwiriza akahaguma cyangwa yagenda mbere yo guhagurutswa n'uwavuze da, guhagurutswa na Pastor Claude wakoze ikiganiro yikomatingira ibyo ngibyo, guhagurutswa na Ezekiel wakomatinze ibyo ngibyo, guhagurutswa na Bosco Impaye. Uwo muntu se wagakwiriye kubanza kuguhagurutsa mbere y'ibindi byose. Nyine nakubwiye ngo abakozi b'Imana murimo muratuma abakristo bava mu nsengero mu mpamvu zimwe n'izindi. Rero uyu munsi hariho n'igihe, ariko uko muri kubikora gutya kanongere numva aka kantu ni ukuri. Bosco kaba akazi uri guhimba ibinyoma, njyewe nongeye kubigusobanurira. Nta muntu n'umwe ku isi ushobora kunyanga kubera ko Bosco wavuze nabi. Abantu bazi ko ntakuzi, abantu bazi ko mbeshyera, kuko Bosco Mutesi uvuga abantu baramuzi. Rero abantu baranzi kandi ntabwo ndi umuntu wabaye mba oya, abo twabanye baranzi. Tureke no kuvuga ngo abantu baranzi, Imana nayo iranzi. Rero ntabwo njyewe mfite ikibazo gikomeye, sibyo Bosco? Ntabwo mfite ikibazo cy'ibirahure uri kumena, njyewe mfite ikibazo cy'uko ibimene byabyo bizagusatagura. Sawa, uhabwa umugisha kandi ndagukunda mwana wanjye. Ibisate bizasatagura umuntu, none ngo Imana iguha umugisha ngo kandi ndagukunda mwana wanjye. Reka babarokore mwokabya mama Minyo, abarokore batwifurije ko ibisate by'amacupa bidusatagura nyuma bakaturengerezaho imigisha. Aba ni gati Imana izabaho umugisha. kandi abanabura bemera. Reka mubwire, ndikumva ntashaka gukomeza kuvuga kuri ibi bintu kubera yuko ntanuza, ariko nta nyungu nta n'imbuto biri kutwerera. Ntaza kuguta mu gatego mubyeyi, ndabizi ko muri inshuti. Oya, ntabyo kuvuga ngo turi inshuti na runaka, ntabyo kuvuga ngo turi abavandimwe, ntabyo kuvuga ngo ngwiki, ahubwo navuga ngo kubera icyo abantu tutagigira ubumuntu, icyo cyonyine nicyo ngewe nibaza, kugira urukundo. Ntago njye nifuza ko mugenzi wanjye yabaho neza anezerewe, ntago njye nifuza ko hari ikiganiro nigeze kumva haci ko mugenzi we yabaho neza anezerewe cyangwa ni uko nguko abantu dusigaye duteye. Hari ikiganiro nigeze kumva mu minsi yashize haciye igihe, umuntu ariho avuga ngo ndaje ngo barantinya ngo kubera yuko ngo nkubita nshwanyaguza ngo imitima yabo nkayigira gute. Ibi bintu ni bibi. Buriya nigamba yuko hari ikintu ukora umutima w'umuntu ukabyimba, ujye wicara uvuga ngo mbese ngewe umunsi nabyimbijwe uwanjye bizagenda bite. Gusa wenda umugani hari ukuntu abantu mu byungukiramo ntawamenya mu kubabazanya hagati yanyu, ariko Imana iborohereza, nta n'ikindi ndi burenzeho. Bamenyo nanjye nta kindi nshaka kurenzaho, ibyo tuganiriye birahagije. Abantu bikuriremo uruhande rwabo bashakaga kumva n'ubwo batashakaga kumva, gusa abantu bagukurikire kuri channel yawe. Nukuri abantu bagiye kuri Mama Mignone Official bankurikire pe, bumva ukuntu urugo ari rwiza, bumva ukuntu urugo ruryoshye, bumva ukuntu umugabo ari uwo kubahwa, bumva ukuntu umugore ari uwo gukundwa. Utazatubwira ibyo ngibyo ko nzabanza kugira ngo mwumve ko n'inyigisho zawe, nzabanza banze ngusure menye uburyo ufata neza umugabo
ninsanga ntawe ufite ubwo nibwo nzasobanukirwa impamvu uri kunyigisha gutyo kuko nta kibazo sinzi niba wubatse umufite sinzi niba utamufite ubwo nimenya ko ntawe ufite nzamenya aho upfa kutazaza kumvugira kuri kamera ninsanga utamufite nzaza mbabwene ko uyu mudamu uri kutwigisha urugo ruryoha wari umuryohera rute ntarwagira urugo ni rwiza kandi wabishatse rwahinduka ijuru rito amen ari umugabo yabigiramo uruhare ari umugore yabigiramo uruhare urugo rugakunda urugo ni umugisha kuko iyo rwabonye n'umugisha rubona abana ari bo mugisha uturuka ku bakundanye yego kandi urugo ni ruba rwiza umuryango ukaba mwiza n'igihugu kizaba cyiza uri bujye kuri mama Mignone Official ibi bintu araza kubyumva ungeneye nimero zanjye ni 0788268322 reka ngushimire shimire n'abari badukurikiye mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka bakore subscribe kuri YouTube channel iyo ari yo yose bari buze kuza kubonaho iki kiganiro Ikaze TV Rwanda Kiranuka TV Mama Mignone Official Pastor Fanny Official na Mos TV aho hose mukore subscribe hari indi channel yitwa Ingoro TV abonye ifite subscribe 83 kirizagira nibwo gitangira nukuri nizamuke bajye ku Ngoro TV bakore subscribe nayo nyigiriye impu abantu bajyeho bakore subscribe bakurikireho ibiganiro byayo Imana ikomeze kuduhana umugisha Mama Mignone ndagushimiye ku busobanuro bw'ikiganiro cyiza uduhaye Pastor Mutesi tumwifurije ishya n'ihirwe n'umugisha bituruka ku Mana uko yifurije Bosco Empire umugisha nawe Imana imukubire 770 kumugisha yasabiye Bosco Empire ndagushimiye urakoze cyane Imana ibaho umugisha